Hola hola ni Safaji nk'ibisanzwe. Uyu munsi turi kumwe mu ndirimbo Attention, indirimbo ya Justin Bieber and Omale, bisobanuye ikintu cyo kwitondera. Ni indirimbo isobanuye mu kinyarwanda. Mu by'ukuri nataye ubwenge, gerageza gushakisha ikintu ntashobora kubona. Mu gicuku cy'ijoro ndacyari maso, gerageza gufata umwanzuro niba nshobora gusinda cyangwa kunywa itabi kugira ngo mbone ubwigenge mu buzima bwanjye. Ese nshobora gusinda cyangwa nkanywa itabi kugira ngo mbone ubwigenge? Munyereke ubwitonzi buhagije. Nyereka ubwitonzi buhagije, urukundo ruhagije, ubwitonzi, icyizere gihagije, nibyo bishobora kuba byiza. Byose ni ibyifuzo, ariko ntabwo nshobora kubireka. Nta kintu na kimwe ndi kubona mu maso yanjye gusa, nta kintu ndi kubona. Ntabwo nzi ukuntu ndi kwiyumva, ntabwo meze nka intoki mu maso yanjye gusa. Nyereka ubwitonzi buhagije. Munyereke ubwitonzi buhagije. Mu by'ukuri nataye ubwenge, nshakisha ikintu ntashobora kubona. Mu gicuku cy'ijoro ndacyari maso, ndi kugerageza gufata umwanzuro niba nshobora gusinda cyangwa kunywa itabi kugira ngo mbone ubwigenge. Ese nshobora gusinda cyangwa kunywa itabi kuko nkeneye ubwigenge? Munyereke ubwitonzi buhagije. Show me attention. Ubwitonzi buhagije. This is Omale featuring with Justin Bieber. Indirimbo nziza cyane. Listen. Hola hola, this is Attention, indirimbo ya Justin Bieber na Omale. Me, I'm Safaji Pro. Subscribe my channel, hit like button.